Nyine tu ni ukuguma nyine ndeba imbere, nta mpamvu yo kwita inyuma, yo kuguma ndeba inyuma, kuko inyuma ntacyo nasizeyo cyama ibyishimo. Ahubwo nyine ni ukureba imbere nshaka kugera, uri kumva, ntitaye nyine tu inyuma imijugujugu urareba na nyiramo nyine tu urabizi. Ni ukureba imbere nta guhindukira, kuko ntacyo nasize inyuma kinezeza, kuko nyine ikindi inyuma, uri kumva, ni icy'agaciro nkwiye nabitse. Naho rero ikindi inyuma kitamfitiye umumaro, nta mpamvu yo kugitinzaho amaso, ni ukuguma ndeba imbere tu. Imana izakugeza kure hashoboka. Ngo bwira ngo umwana uri mu buzima bukomeye udafite ibyiringiro, ni iki yakora, ni iki cyamufasha? Ikosa yakoze ni ukutagira ibyiringiro, kuko iyo utabifite ibyiringiro nta kintu wakora. Ese uba usigaje icyo wabuze ibyiringiro? Ni iyihe nama wagira urubyiruko mu Rwanda, cyane twe tuba mu nkambi? Ngaho da. Oya, none se uri kumva? Bro, no, iyo uri kumbwira iyo life ishumi nyine tu mpita nigarukaho byataye. Inama abana bajya mu biki, mu biyobyabwenge ya. Ibiyobyabwenge ni amadrugs, amadroge. Ikintu namubwira ni uko aba ajya ahantu azajyayo byoroshye, ariko kuvayo bikamukomerera. Nicyo kintu namubwira. Ahubwo wakwirinda kuba wajyayo, ukirinda n'abakubwira ngo nibyo byaguha ibyishimo, kuko nujyayo uzajyayo byoroshye, ariko kuvayo bizagukomerera. Kuko nanjye nzi intambara narwanye kugira bimwe mbyigobotore, byari bikomeye. Icyizere nicyo cya mbere, brother. Wallahi icyizere nicyo cya mbere. Ndi urugero rwiza, uri kumbona ku binyabazungu, abandi banyumviraga muri communauté. Ndi umurobyi usanzwe, mbyutse ntabwo indobani yanjye. Ariko.